Bye. yese nungiye kuguha ikaze nshuti mukunzi wakadasohoka ku nkuru zar kujya tukugeza uko bwije no kubukeye nungiye kuguha ikaze cyane makuru mashya abayiriwe avugirwa hirya no hino mu rwanda muri afurika no hanze yafurika e ugha ikaze cyanebatweumunsi kundi makuru kujya tukugeza uko bwije no kubukeye byoroshye cyane no gukora kuri subscribe uyu munsi kuri ya 2024 reka kuriitariki ku makuru mashya n'ubundi akomeje kugenda avugirwa hirya no hino mu makuru bitandukanye n'ubundi uyu munsi abanyekongo barepubulika demokarasi ya kongo n'ubundi batangiye kwamagana guverinoma yabo ihora izenguruka mu mahanga yitwaje imvugo imwe nk'iyarusake yo gusaba ayo mahanga kwemeza ko u rwanda arirwo rwateye icyo gihugu aho gukora ibikorwa bigamije kugarura amahoro nituze n'ubundi ibi byaturutse ahanini ku buryo kirutundura yavuze ko mu ruzinduko rwa cisekedi wagiye mu budage kuwa 29 amata bibiri makumyabi ngo abadage bongeye gushimangira ko ubusugire bwa kongo bugomba kubahwa kandi bamagana ingabo z'u rwanda ku butaka bwa kongo muri make repubulika demokrasi ya kongo yyemeje ku mugaragaro yuko rwose si, ubudage bwifatanyije na repubulika ya demokarasi ya kongo mu bikorwa byo kwamagana urwanda ndetse no kurwanya ingabo z'igihugu cy'u rwanda bavuga yuko ziri muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo kinjaza reka rer n'ubundi duhere imuzi n'imuzingo aya makuru adasanzwe avuga uburyo cy'abanyekongo batangiye kwigarika perezida cisekedi Ditilombo gusa ariko n'ubundi bijyanye na perezida cisekedi mu budage nabyo byatangajwe turabihera imuzi nimuzingo ibyo gusa bikomeje kugena bivugirwa hirya no hino kuko no muri uganda hari ubwo ko yoboreka guta mu museveni ari kwikanga ihirikwa rye ku butegetsi aho hari kwibazwa byinshi cyane ku buryo ki museveni amaze gusezerera abajenerari cumi umunani mu gihe kitarenze umwaka mu gihe cy'u Rwanda rwandaho turaza kuba twagaruka ku makuru adasanzwe y'uburyo ki bitewe n'ubufatanye bwatangiye kugaragara hagati y'ubwongereza ndetse n'u rwanda mu bijyanye no kwakira abimukira hari kuvugwa amakuru adasanzwe ki abanyarwanda baba bagiye gukurirwaho viza bajya mu bwongereza niba u rwanda rugiye kugira igice mu bwongereza n'ubundi hari amakuru avuga yuko ubwongereza bugiye guha ubutaka igihugu cy'u rwanda n'ubundi ku butaka bw'ubwongereza ku mpamvu zo gukumira ibibazo ubwongereza buhura nabyo byo kwakira abimukira benshi cyane baturutse mu bihugu bitandukanye bya afurika u rwanda rugahabwa agace ko mu nyanja ya pasifike ubwongereza buherereyemo turaza no kuba twakubwira andi makuru atandukanye akomeje kugenda avugirwa hirya no hino gusa ariko reka dukomeze kuri aya makuru mu buryo burambuye umenye ingingo ku yindi nkwereka azi cyane nkubitsa ariko gukomeza ko natwe byoroshye no gukora kuri sabusikarabu nta kindi bisaba nyamuneka ikaze nanone nshuti mukunzi Hmm. nibyo koko waba warabaswe no kwikinisha habonetse muganga gakondo uvuramaruzi y'ubwoko bwose gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe akavura ibitegano ndetse n'ibigaburano inyatsi ndetse n'akarande akemura ibibazo birimo ibyo kugira ingano y'igitsino tishimiye haba ku bagore cyangwa abagabo ku bagore n'abakobwa bagira imihango iva ntikame igisubizo cyabonetse muganga gakondo agukoraho rikaka akarusho aho waba uri hose ku isi tukugezaho imiti yacu kandi tukagwa serivisi nziza wishimiye bisobanuro hamagara muganga gakondo kuri nimero ikurikira zeru karindwi umunani itatu kabiri icyenda gatatu icyenda kabiri kabiri Erega amagara araseseka ntayorwa kurikirana ubuzima bwawe hakiri kare hato butazajya mu kangaratete nkurakomeje kugenda bikubwire reka duhere ku makuru y'iburyo ki hamenyekanye ibyajyanye cisekuditi rompu mu budage mbere yuko agira mu bufaransa ni kuri iki cyumweru tariki ya makumyabiri n'umunani mata bibiri na makumyabiri na kane umukuru w'igihugu cya repubulika ya demokarasi ya kongo yageze ibererine mu gihugu cy'ubudage nk'uko iyi nkuru yemejwe n'umuvugizi wa ari we Tina tinasarama akoresheje urubuga rwe rwa ekisi yemeje ko perezida wa chise ku gicamunsi cyo kuri uyu cyo kuri uyu cyo kuri iki cy'umweru yageze ibererine mu budage ko kandi yakiriwe na na konseri wabwo ariwe orafu sukuri Tina tinasarama yavuze kandi ko umukuru w'igihugu cya repubulika ya demokarasi ya kongo ari buganire na mugenzi we ibintu bitatu birimo umutekano muke ukomeje kuzamba mu burasirazuba bwa kongo ubufatanye bw'ibihugu byombi ndetse no ku bucuruzi uyu mukuru w'igihugu yanyuze mu budage kuganira na konseri wabwo mbere yo kwerekeza i parisi mu gihugu cy'ubufaransa aho agize iminsi aho amaze iminsi yitezwe urugendo rwa perezida cisekedi i rwa magana akane n’abarimo koroneli nanga umuhuzabikorwa mukuru wa afc avuga ko igihugu nk'ubufaransa kitari gikwiye kwakira umuntu nka cisekedi uzwiho ko ari nkora amaraso nanga yamaganye urugendo rwa cisekedi akoresheje ibaruwa yandikiye perezida w'ubufaransa ariwe emanweri makuru mu ibaruwa yagize ati cisekedi itirombo ahanyura uburenganzira bw'abaturage be ntibikwiye ko perezida emmanuel macro yakwakira umuntu nk'uwo nguwo urugero rwa perezida kiseke rwo kwerekeza i paris urugendo rwa perezida kiseke rwo kwerekeza i iparisi mufaransa n'ubundi rwatangajwe mu mpera z'icyumweru gishize rukaba kandi rwatangajwe rwaratangajwe bwa mbere ni ambasaderi w'ubufaransa muri kongo nyuma yuko yari yagiranye ibiganiro na chisekedi ku wakane w'icyumweru gishize yanavuze ko chisekedi na mugenzi w'ubufaransa bazaganira ku mishinga ikomeye yo kubaka kongo no ku mutekano w'uburasirazuba bwa repubulika ya demokrasi ya kongo n'ibibazo byerekeye imirwano M23 ikomeje gushoza kuri guverinoma ya kinshasa magingo yangaya rero ibi bikurikiraa nandi makuru yamenyekanye muri ici gitondo cyo kuri itariki ya 29 mata 2024 aho rwose abanyekongo bikomye guverinoma yi Kinshasa nyuma y'uko n'ubundi rutundura yavuze amagambo akomeye cyane ku ruzunguko rwa chisecd yari yatangiye kugirira hariya mu budage ku itariki makumyabiri n'icyenda na makumyabiri na kane aho rwose yemeje ibyagarutsweho mu ruzunguko rwa chisecd mu budage aho yashimangiye neza uburyo ki ngokungu yamaze gusinyarana amasezerano y'ubufatanye hagati y'ubudage ndetse na repubulika ya demokarasi ya kongo yo kwamagana ibikorwa by'u rwanda ku butaka bwa repubulika ya demokarasi ya kongo rero bamwe mu baturage b'igihugu cya repubulika ya demokarasi ya kongo bahise bamagana guverinoma yabo ihora izenguruka mu mahanga yitwaje imvugo imwe nk'iyarusake yo gusaba ayo mahanga kwemeza ko u rwanda ari rwo rwateye icyo gihugu aho gukora ibikorwa bigamije kugarura amahoro n'ubundi abamaganye iyi guverinoma babihereye ku magambo yatangajwe na minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa kongo ariwe kirisitoferi Rutundura ubwo yavugaga kuzagezweho mu ruzinduko rwa perezida chise mu budage rutundi yavuze ko mu ruzungukuru rwa perezida chise wagiye mu budage ku makumyabiri n'icyenda amatabiri bibiri na makumyabiri na kane ngo abadage bongere gushimangira ko ubusugire bwa kongo bugomba kubahwa kandi bamagana ingabo z'u rwanda ku butaka bwa kongo yongeyeho ariko ko ngo yo yavuze ko gutangiza gutangaza ibi ari byiza ariko ko hakwiye no kugira igikorwa iyo abayobozi ba kongo n'ubundi basaba amahanga nanone kugira igikorwa baba bifuza ko ibyo bihugu byafatira ibihano u rwanda ku ruhande rwa bamwe mu banyekongo bo bakavuga ko igihe kigeze ngo rwose ubutegetsi bwabo buve mu matangazo adashira y'ibihugu by'amahanga ahubwo bafate inshingano bagarure amahoro mu gihugu mu bitekerezo byashyizwe kuri ariye ya magambo yarutundura hari uwitwa kandi Christophe kanyi wagize ati turambiwe amatangazo yanyu yo kwamagana adashira ibi ntibizakemura akababaro kacu abanyekungu muhugiye mu kuzuza imigambi yanyu niyo mpamvu twe mutatwitayeho hari igihe tuba dukwiye kwemera gutsindwa tugasaba abaturage ubufasha cyangwa se abaturanyi undi we yageze ati igisubizo cy'ibibazo byanyu ni ahandi gishobora guturuka naho uwitwa misheli hakimal we ati tuzahura mu mvugo imwe nka rusake ese tuzahura dusaba amahanga ubufasha bwo kwandika amatangazo bizageza ryari icyifuzo cy'abanyekongo benshi nuko leta yabo yahindura uburyo ibonamo ikibazo kiri mu gihugu cyabo ikemera kujya mu biganiro n'umutwe wa M23 kuko kuri ubu ngubu bigaragara ko uwo mutwe ukomeje gutsinda leta mu ntambara hari abandi ariko bifuza ko leta yakongerera imbaraga igisirikare kikabasha kuba cyatsinda uriya mutwe gusa ibi bisa nk'ibitoroshye kuko abasesenguzi bemeza ko mu ntambara zose hatsinda impamvu bakavuga ko ku bijyanye n'impamvu iza emuventura zumvikana kuko iharanira uburenganzira bwa bene wabo bagizwe impunzi abemeza ko rero hadakenewe igisubizo cya gisirikare banabihera ku kubakongo yaritabaje ingabo zihambaye nk'iza sadeke abacanshuro ba waginer abarundi ndetse ikanitabaza abawazarendo na fdereri ariko bose bakaba barananiwe gutsimbura uriya mutwe wa M23 kuri ubungbu uri hafi gufata umuji wa goma ubungubu niko byifashe n'ubundi ku mirongo y'imbere ku makuru akomeje kugenda avugirwa hirya no hino mu bitangazamakuru bitandukanye gusa ariko n'ubundi ntitwasoza tutakubwiye n'andi makuru atandukanye asobanura uburyo ki rwose ubwongereza ubufatanye yatangiye kugirana n'igihugu cy'u rwanda hari amakuru ari kuvuga yuko u rwanda rushobora kuba rugiye kugira agace ku butaka bw'ubwongereza muri make u rwanda rugahabwa ubutaka ku butaka ariko n'ubundi bw'ubwongereza ahasanzwe hanyura abimukira binjira mu bwongereza aho ngaho hagahabwa u rwanda buri muturage wese uturutse mu gihugu cya afurika yakinjira mu bwongereza ariko anyuze ha handi u rwanda rwahawe bikitwa yuko ageze mu gihugu cy'u rwanda ubundi dilecite agahita yoherezwa mu gihugu cy'u rwanda mu rwego rwo kugira ngo ategurwe mu gihe biteganyijwe yuko azahita yongera agasubizwa mu gihugu cy'iwu yaje aturutsemo n'ubundi aho u rwanda bivuga yuko rushobora guhabwa guha na agace k'ahazwi nka english channel nubundi abanyarwanda baba bagiye gukurirwaho viza bajya mu bwongereza niba u rwanda rugiye kugira igice mu bwongereza byaba ari ubwa mbere igihugu cya n'ubundi kigize intara ku mugabane w'iburayi nk'uko mu bibona fagsoni rwanda dusanzwe twizeraho amakuru banditse ko muri gahunda y'u rwanda n'ubwongereza abongereza bashobora guha u rwanda igice kinini cy'inyanja ya Pacific kiri hagati y'ubufaransa n'ubwongereza english channel ibi byaba ari mu rwego rwo gushishikariza abimukira gutambuka inyanja kuko uzajya yambuka azajya yisanga mu mazi y'u rwanda hanyuma ajye ashyirwa mu bwato noneho agezwe ku butaka bw'u rwanda banyuze mu ndege aya makuru aramutse n'ubundi ahamijwe na leta y'u rwanda byaba bivuze ko ayo ayuma, mazi yanagira icyo yinjiriza u rwanda kuko uretse gukumira ko abanyafurika bagwa mu nyanja nyika ko nyika hari n'ibindi n'ubundi bakoresha agace baba bahawe ka english channel kakabyarira inyungu abanyarwanda buriya se visa ku banyarwanda bajya mu bwongereza si zo zahita zikurikira ubundi bakazivanaho kuko umunyarwanda ntasabwa viza gutembera mu rwanda kandi ndakeka ayo mazi yaba ari mu rwanda ndaza n'ubundi kumenya byinshi birambuye kuri aya makuru ari nayo mpamvu turacya natwe tugikomeje gushakisha byinshi kuri aya makuru adasanzwe Reka n'ubundi dusubikire aha ngaha ari na ko nkomeza nk'ubwirani niby'agaciro kubukomeje kuba natwe uyu munsi izi ni zo aputeti zihari gusa ariko mbere y'uko dusoza reka none dukomeze ku makuru y'uburyo ki umushinjacyaha mukuru muri repubulika ya demokarasi y'abakobwa yatangiye gukurikirana karidinari kabongo karidinari Kinshasa n'ubundi abanyekongo bakiriye Abanyekongo n’ubundi bakiriye gutandukanye kuba ubucamanza bw'iki gihugu bushaka gukurikirana karidinari abongo besungu wa Kinshasa akaba n'umukuru w'inama y'abapesikopi ba b'afurika na madagascar ku wa gatandatu umushinjacyaha mukuru mu ruzinduko rusesa imanza yandikiye umushinjacyaha mu rukiko rw'ubujurire amusaba gutangiza dosiye y'ubucamanza kuri abongo umushinjacyaha filimini mivonde ashinja cardinale abongo gukwiza imuha no kugumura rubanda ngo rwose ngo rwivumbagatanye kuri leta amushinja kuvuga amagambo y'urucantege ku ngabo za faridese ziri ku rugamba karedinari forodamu abongo yumvikanye kandi anenga ubutegetsi bwa Kinshasa uko bukemura ikibazo cy’intambara mu burasirazuba bwa kongo abongo yanenze leta gukorana na fdr no guha intwaro imitwe y’inyeshyamba yiswe wazarendo n'ingaruka y'umutekano muke igoma ku mbuga ngoranyambaga abanyekongo kandi bakiriye mu buryo butandukanye ingingo yuriya mushinjacyaha isaba ko karidinari abongo umwe mu bantu bavuga irikumvikana muri kongo akurikiranwa n'ubucamanza dr denis mukwege wiyamamarije kandi nanone gutegeka kongo mu matora aheruka yatangaje ko yatunguwe nawe cyane kukumva ibyo avuga ko ari ikimenyetso cyo guhindura igikoresho ubucamanza n'igikorwa cy'ubutegetsi bw'igitugu budashoboye kuyobora igihugu no kugarura umutekano yongeraho ko ibyavuzwe na karidinari abongo ari ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo mu gutanga ibitekerezo burengerwa n'itegeko nshinga yongeraho ati turasaba abategetsi ba kongo guhagarika kwibasira umuntu ukomeye kurusha abandi muri Kiliziya gatolika muri afurika no ku bandi bose banenga ubutegetsi uwitwa nowe karara yagize ati ubwisanzure bwo kuvuga ni ihame ariko hari n'amategeko iyo umuntu yarenze ku mategeko agomba gukurikiranwa n'inzego zibifitiye ububasha agasubiza kubyo yakoze rodin zeme aseme ati kuki ubwo bucamanza budakurikirana abajura bambaye karuvati kuki bareba gusa agatwe kuvugira inyungu za rubanda tuvuze hoya kandi hoya karidinari forodinari abongo niwe wavuze ibingibi uwitwa mibenge bagunda ati nta muntu uri hejuru y'ubucamanza mvugishije ukuri sinzi neza ubucamanza bwa congo ariko karidinari abongo agomba kwisobanura cyangwa akajya kuba i roma iruhande rwa papa francis martin fayol umwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi muri congo nawe yatangaje ko gushaka kugeza mu bucamanza karidinari abongo ari igitonyanga ku mazi yuzuye ivaze gituma aseseka yongeraho ati ibya ibyo karidinari avuga bisangiwe bisangiwe kandi byemerwa na benshi mu banyekongo fayuru asaba abanyekongo kwitegura gutsinda na none icyo gikorwa kigamije gucecekesha abantu bose no gukomeza igitugu kiriho inyandiko y'umushinjacyaha yo wa gatandatu isaba ko nawe karidinari abongo yakurikiranwa ikurikiye amagambo ya patrick muyaya umuvugizi wa leta ya kinshasa yavuze ku mbere ushize ko amagambo ya Cardinal abongo ko leta iha intwaro wa zarendu na fdereri arimo gukabya muyaya yavuze ko Cardinal agomba kwitonda cyane kuko arasubiramo neza neza amagambo y'abantu bacu amagambo ya leta y'u rwanda kandi bishobora guteza benshi kwibaza niba ashyigikiye abaturwanya karidani abongo ntacyo aravuga n'ubundi ku nyandiko z'ubucamanza zisaba ko akurikiranwa gusa mbere mu kiganiro yagiranye na televiziyo catorike furokofone yavuze ko kiliziya Gatolika karidinari na yezu kirisitu bose bagira uruhare babugamiraho yagize ati abanyapolitike bakwishimiye kubona kiriziya gatorika cyangwa na karidinari wa congo bahisemo kutagira uruhare abogamiraho imbere y'ibikorwa byabo ariko bigenze bigenze bityo kiliziya yaba yabugamiye ku ruhande rw'umunyembaraga aho kuba urw'umuto kandi buri gihe ijambo ryacu uruhande dufashe bibangamira abateze abateza akababaro rubanda ngayunguku uyu munsi n'ubundi izi ni zo aputeti twifuza guhera imuzi n'umuzingo kugira ngo umenye ingingo kuyindi kuba bikomeje kugenda bivugirwa hirya no hino yaba hano mu rwanda muri afurika no hanze ya afurika byinshi rwose biba bikomeje kugenda bivugirwa hirya no hino uzajya ubisanga ahangaha umunsi ku wundi ndagushimiye ndagushimiye